No, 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 no. Kirasenga amadayimoni agatumuka yose. Reka nkubwize ukuri, cumbiwe, sibyo? Kuvuga ngo ukunda abagabo ntibivuze ngo ibi ngibi ubonye byose ufata, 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 kugira ngo mbone nawe ibyo bakubwira bakwanga. Yesu we, indaya mbaya. Fande, ngiye buriya gukora ikofi n'ejo mu gitondo, n'ejo naba narangije kuyikora rwose. No kuneza nyine uranyima, uzi ko nyine nagenda mbunuje, wowe ukagenda wambaye. Ko mbona ibyari amazi bibaye ibiziba. N'ubwa mbere nabona umwafande w'imbwa bigeze hariya. Ugeze ngo Ubundi ko mba ndimo kukugora, wowe kurayo amafaranga yo kunyishyura ishuri. Ubu bagize amashyari muri uyu mudugudu rero, kuko tugiye kukabafatana, ukagira ngo si igikombe cy'imihigo nawe wari kuzeguka. Ikariso yanjye nanditse ubu ahangaha yagiye he? Ugeze ngo Ntabwo mbizi, mubyimenyere. Reka nze mwereke icyo nabasha gukora. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi, nta n'icyiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Ndeka ariko sindayikuramo ku ntebe. Yikuremo, njye ntabwo nakwigurana kweba. We nahindiri, mufite icyo kibazo cyo mu mutwe. What? Jesus is Lord. Sinkumvishe ko nzi ko kuva wavuka ugira ikariso imwe ya sitiriye, iyi ngiyi ni iyande, tugende. Nakubwiye se genda ukore ikofi. Ubu kuri umunyeshuri, umunsi wagiye kunywa inzoga yarakwisezahiriye he, bizagenda? Ngiryo nyine nayo yisize urusenda, none se nayihereza? Noneho nzajya nabyina kugira ngo niba mba ntiwaririmba, iyo unabyinnye, iyo ufite n'umwihariko wo kubyina birajyana. Namwe nari nababuze. Hahiye koko. Yesu we, indaya mbaya. Ariko na data yakwise nabi. Ugeze ngo Ndabona hereye nsomeka ibyanze, ah, reka nsome icupa bigira inzira sha, ntazabirwa. Ugeze ngo Mbana n'ibiraya hano. Reka nkubwize ukuri, cumbiwe, uriya mwafande nuko umurizo we wayobeye inyuma, iyo uyobera inyuma byari kuba ari mabi. Ugeze ngo Afandi, wabonye ukuntu bano bana basobanutse? Cumbiwe, bimeze bite? Uzi ko aranyira ikariso. Ugeze ngo Uri hano wenyine se? No, no, no.